Afande Kabarebe, muratubwira urugendo mwarutubwiye rw'amateka akomeye, igisirikare cyubakitse kidadiye, ariko uyu munsi turaganira n'ubundi tuganirira mushinzwe n'akarere. Noneho muri ngarutse ku nshingano zanyu nka minisitire ushinzwe akarere, ariko akarere navuga ngo ya ngengabitekerezo ya jenoside iracyariho, hari abakiyirwanirira muri za FDLR, sinzi niba hari n'ahandi. Uyu munsi wa none ari abasirikare bafatiwe cyangwa bavuye muri FDLR, hari abo bashobora gufatirwayo, hari abashobora gutaha. Uyu munsi mubona kiriya kibazo cyakemuka gute? Ese kirakenera urugamba rubaca intege, cyangwa birakenera inzira ya diplomasi yo kwigisha ahari bariya bantu nabo bakazagerwaho na Ndi Umunyarwanda? Murakoze. Nk'uko twabivuze kandi byumvikana, inzira yo kubaka umunyarwanda, Ndi Umunyarwanda, ni inzira ndende cyane, ni inzira ndende kandi ni inzira igomba isaba guhozaho. Ibyabaye mu mateka y'iki gihugu ntabwo ari ibintu bizashira uwo munsi, ni urugamba ruzakomeza igihe kinini cyane. Ariko ku kigero, iyo urebye uko byari bimeze mbere ya 94, 94, nyuma yaho, ubona imbaraga z'ubunyarwanda no kumva abanyarwanda benshi bibona mu kuba abanyarwanda ni nyinshi cyane, ziragwira. Abagitsimbaraye ku macakubiri na ingengabitekerezo ya jenoside ni bakeya, ariko baracyayifite. Ariko icyo kuba bake ntabwo ari cyo kibazo, kubera ko n'ubundi n'abatangije ingengabitekerezo ya jenoside muri za 58 n'icyenda, bagitera n'abandi, bari intiti zitageze 10, ariko nyuma y'imyaka 30 hapfuye miliyoni. Murumva ingengabitekerezo yatangijwe n'abantu batageze 10 b'intiti, abitwa ngo ni aba élitiste, nyuma y'imyaka 30 baba barareka miliyoni y'abantu. Aba rero bakiri muri Kongo no hanze n'i Burayi barahari, si benshi cyane, ariko iyo ngengabitekerezo ya jenoside bafite ubwayo ni imbuto mbi cyane. Ibonye icyuho imeneramo, yakongera igakora ishyano. Ubu ndetse no mu mikorere yabo bagenda bahindura n'imikorere. Ubu barabizi neza ko utahaguruka ngo uvuge nk'uko Kantano yavugaga, nk'uko Bikindi yavugaga, nk'uko bakaramira abandi bose bariya uriya ninde wavuye wavanywe Canada, Mugesera. Iyo mvugo yo ku mugaragaro yo kuvuga ngo mwice abatutsi, mugire gute, ntabwo bashaka kuyivuga. Barakoresha amayeri yandi, cyane cyane urubyiruko rukiri rutoya. Niyo mpamvu urubyiruko rwacu rugomba kwitonda cyane. Nk'ubu abo b'urubyiruko rukiri rutoya baravuga bati: "Inzira nziza twacamo yo kuzongera gusubira kuri gahunda yacu ni uko twakwataka sisitemu y'u Rwanda tunyuze mu bintu bita rights, tukataka rights." Bati: "Kuko nitwataka rights, turazana urubyiruko rwose n'urutazi gahunda yacu rutuyoboke." Turataka rights ya tunyweresi. Baravuga ngo dutahe saa 7 z'ijoro, ubwo ni uburenganzira bwacu barimo bahutaza. Ufite umugambi wo kuzazana ingengabitekerezo ya jenoside we arabivuga, azanemo n'abandi batabyumva neza, bumva ko ari rights gusa, ariko ariho azanyuza ibitekerezo. Baravuga bati: "YouTube, itangazamakuru, tuvuga ibyo dushatse, niba dufunga." Izo ni rights, ni rights. Muri ibyo byo kurwanya rights, icyitwa rights zihutazwa na leta, nicyo tuzanyuramo kongera kugarura amacakubiri. Urumva ni amayeri yihishe inyuma. Aya ngaya rero urubyiruko rutoya ntabwo ruzayamenya. Bo bazaza bumva ari bariya bafite ingengabitekerezo iri ariyo bashyize imbere, bazaza bavuga rights, ariko rights bakubiremo n'abandi bose. Noneho batere imvururu cyangwa se babone icyuho. Kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside ni process izagumaho, kubaka ubunyarwanda ni process izagumaho. Nyakubahwa First Lady yabivuze ngo tugomba kuyishyira muri DNA. Kuyishyira muri DNA ni ukuyishyira mu maraso, mu mushokoro, tukajya tuyihererekanya, kandi ni urugamba ruzahoraho. Abanyarwanda nta na choice mufite rega. Icya mbere, muri gihugu gitoya cyane kizengurutswe n'ibihugu byinshi. Umutungo kamere dufite ntabwo ari mwinshi cyane, ni mutoya. Ikindi, turi benshi cyane, miliyoni 13 ku buso. Turi igihugu cya kane ku isi gifite ubucucike nyuma ya za Singapore n'ahandi. Ikindi, amateka yacu ntabwo ari meza mu karere. Buri muntu wese hano, utarahunze afite umuvandimwe we wahunze, utarahunze 59 yahunze 94. So akarere twarakayogoje, twagateye akajagari, baraturambiwe. So, ni ukuvuga ko turyanye hagati yacu ntitugifite n'aho kwihindira. So by obligation tugomba kubana byanze bikunze, nta handi dufite kujya, nta handi dufite kujya. Ubu ninde wakongera guhungira Uganda? Ninde bamwakira gute? Ninde wakongera guhungira i Burundi? Wakwakirwa nande? Ninde wahungira i Kongo? Murebe ibiriyo, mwahungira hese? Ni ukuvuga ko tugomba kuba hano. Niba tugomba kuba hano, tugomba kubaho neza, tugomba kubana neza. Nta choice, nta choice n'imwe dufite. Ariko rero tukagira n'ikindi kintu cyiza. Turavuga ubuso buto, umutungo muto, amateka mabi, ariko dufite n'ikintu cyiza: kuba turi miliyoni 13 zifite umuco umwe, zivuga ururimi rumwe. Tumaze imyaka 30 tubona kubana neza no kubana mu mahoro icyo bimaze. Kuki tutakubakira kuri icyo ngicyo? Kuki tutakubakira kuri icyo? Tutakubakira kuri icyo kuko hari icyo twahawe, niba ari Imana yabiduhaye, niba ari igihanga, niba ari iki, ariko icyo dufite: umuco wacu, ururimi rumwe, ururimi rumwe. Umukuru w'igihugu avuga mu gitondo, u Rwanda rwose rukamenya icyo yavuze n'uri hanze y'u Rwanda. Umuyobozi ajya imbere y'abantu akavuga mu rurimi rumwe, igihugu cyose kikaba cyabyumvise. Ntabwo ari benshi babigira. Icyiza dufite rero, nimureke tukigumane, tukigumane. Kandi mutibaza ngo ingengabitekerezo, amacakubiri, ndi Umunyarwanda izasenywa gusa n'ingengabitekerezo ya jenoside. No ibizayisenya ni byinshi, ni nk'ibyo navuze bindi, ariko n'udutsiko n'imiyoborere mibi n'ubusambo no kwikanyiza no kwironda. Kandi ibyo kwironda, uko tugenda twidevelopa, utibaza ngo bizagenda bikurikiza amoko cyangwa iki, bizagenda bikurikiza intérêt, ni interest, icyo musangiye niho bizagira. Ariko byose, iyo ari imico mibi, iragenda igasenya igihugu, isenya igihugu. Igihugu cyasenyuka, ubunyarwanda bugasenyuka, nicyo bivuze. Twebwe rero nta choice dufite uretse kwitondera imiyoborere. Uyu munsi turiho turavuga imiyoborere y'igihugu cyacu. Ubuyobozi nibwo butugejeje ahangaha tugeze. Guhera muri uko kubohora igihugu cyacu kugeza aho twahuriye na challenge ya genocide, aho ngaho cyari ikigeragezo gikomeye cy'aho u Rwanda rwagombaga gusibangana, ariko abantu baraharenga kubera ubuyobozi dufite. Ubuyobozi ubu ngubu tugeze ku iterambere. Turacyahanganye no kuvuga kubaka ubunyarwanda, ariko u Rwanda ruzabaho ejo n'ejo bundi. So n'abakiri batoya, icyo mugomba kumenya ni ukwitondera ikintu cyitwa ubuyobozi, leadership, kuko leadership niyo yacunguye uru Rwanda, ni nayo yatumye hataba ikibazo n'ibibazo nyuma y'uko jenoside yakorewe Abatutsi ba 94. Uwo umutima ukomeye cyane, umutima wo gutanga icyo wabuze. Buriya abantu icyo batazi. Iyo wavukijwe ibintu, ikintu ukavutswa ikintu, icyo wavukijwe nicyo wumva watanga, ukumva uranezerewe. Niko bimeze, niko bimeze. Buriya abantu benshi babohoraga iki gihugu bari baravukijwe igihugu, badafite igihugu. Uzi kumara imyaka yose nta gihugu na kimwe ufite? Iyo ukibonye rero, ukabona n'Abanyarwanda, uba wumva wabifuriza igihugu, ubifuriza igihugu, kugira igihugu. Buriya kujya gucyura impunzi muri Kongo zigeze muri miliyoni 3, Loni yarananiwe, ibeshya, iri aho ibeshya, ahubwo ishaka ngo bagumeyo kuko babacuruzamo. Biriya batanga imfashanyo n'iki, iriya miryango mpuzamahanga, nta kindi RPF yabikoreye, ni uko abantu kubura igihugu bumvaga nta muntu ukwiye kubura igihugu. Bamwe muri twe twabaye impunzi inshuro nyinshi cyane, inshuro nyinshi cyane. Uzi kuba impunzi inshuro nyinshi? Navutse ndi impunzi jyewe, mvukira mu buhunzi, nitwa impunzi. Nagiye kujya muri secondary, kujya muri kaminuza, data atanga inka ku mugabo witwaga Bijogombwa w'Umuhima kugira ngo ansinyire ko ari we data, njya muri université. 92, 82, Ubugande buratwirukana ngo turi impunzi, tuza mu Rwanda. Tugeze mu Rwanda, Habyarimana aradufata, adushyira hariya Kibondo ngo turi impunzi z'Abagande. Urumva, icyo gihe tuba impunzi z'Abagande. Nyuma Museveni afashe Uganda, abantu bacu basubira Uganda nk'impunzi z'Abanyarwanda. FPR ifashe, ibohoje igihugu 94, batahuka bava Uganda nk'impunzi zitahutse. Murumva ibyo byose? Iyo wabuze ibyo byose, ukibura, ukabura ubumuntu, ukabura impuhwe, ukabura urukundo, iyo ushoboye kubona uwo uruha, urumuha rwose, urumuha rwose. Mbona iyo ariyo philosophy ya leadership ya RPF yatumye hatabaho amahano nyuma y'94. Nyuma y'94 ni leadership, umuyobozi wacu, ibyo yari yarabayemo, ni uko atajya akunda kuvuga ibintu bye, ariko rimwe na rimwe turabimuvugira. Kuba impunzi uri umwana mutoya, ntabwo muzi icyo bivuze. Kuba impunzi uri umwana mutoya nkawe wagiye afite imyaka 2, kugira ngo unabeho byonyine, ukire macinya, ukire macinya, kuko impunzi zose zicwa na macinya abana, kugira ngo uzayikire, ube umuntu, ukure mu buzima bugoranye. Iyo wamaze gufata icyemezo cyo kureba, kugira vision y'igihugu, utanga byose ibyo wabuze. Njye ndibaza ko ari byo umuyobozi wacu yahisemo gukora, niko ntekereza, n'abandi bose bakamureberaho. Ariko ubu ntabwo ntekereza ko umunsi umwe hano mu Rwanda hazagira umuntu wongera guhagarara ngo avuge ati Abahutu, Abatutsi, ajye kuri mikoro ahamagarire kwica. No bizaca mu zindi nzira, bizaca mu dukiriki, kwironda, kandi kwironda noneho kudashingiye ku moko, kwironda gushingiye ku gusahura no kwikanyiza. Bizaca mu turiya dutsiko nk'utwo mwabonye tw'Abakono b'ejo bundi, nabo bakajya aho ngaho, n'abandi nabo bakajya hariya, ubwo bakaba barasenya Ubunyarwanda, ikintu cyose cyandamaninga Umunyarwanda. Imiyoborere mibi, imiyoborere mibi. Muzitondere ikintu cyitwa bad leadership n'imiyoborere mibi. Icyo nicyo cyakora ishyano hano mu gihugu. Twe rero nta choice dufite. Choice dufite ni iyo kuyoborwa neza. Niba twarabonye urugero rw'imiyoborere myiza, hakagira usettinga bar, akavuga ati urukiramende ni uru nguru, mwararubonye, utazaza ngo arusimbuke, uwo ntazayobora u Rwanda, ntabwo azarushobora. Urugamba rwo kubohora igihugu cyacu hari impande ebyiri. Hari FPR ifite uko yadefiningaga umwanzi. Umwanzi ninde? Umwanzi ninde? Umwanzi wa FPR yari sisitemu. Ikandamiza Abanyarwanda, ibuza u Rwanda gutera imbere, yahejeje Abanyarwanda hanze n'abari mu gihugu badafite uko bazigera batera imbere. Uwo ni wo mwanzi, niko RPF yamusobanuraga. Leta ya Habyarimana FPR yarwanyaga yasobanuraga ite umwanzi? Yamusobanuraga mu ijambo rimwe gusa: umwanzi ni Umututsi. Niko byari bimeze. Umwanzi ni Umututsi, ni inyenzi, ni imburagasani, ni ibyo byose, ibitutsi byose bibaho. Ari nayo mpamvu urugamba rutangiye Abatutsi bibasiwe hano, barafungwa muri za stade ngo ni ibyitso n'iki byose, barabibasira. So, murumva rero itandukaniro ryari rihari, aho FPR yavugaga iti: "Turarwana, yes, n'igihugu, turarwanya institutions z'igihugu zifasha iyo leta gukandamiza abantu, arizo ngabo z'igihugu. Kandi umwanzi ntabwo ari abantu, ntabwo ari abaturarwanda, umwanzi ni iyo sisitemu mbi." Leta ya Habyarimana yo byari kiriya, umwanzi yari Umututsi. Kandi byaragaragaye uko byakomeje, urugamba rukomeza, abantu bose bazaga ku rugamba, urubyiruko rwazaga ku rugamba rwazaga ruvuye ahantu hatandukanye, haba mu Rwanda, haba Tanzania, haba i Kongo, haba i Burundi, haba muri Uganda. Yewe n'abavaga mu gihugu kimwe ntabwo babaga bahuje ibintu byinshi. Abavaga mu Uganda bavaga ahantu henshi hatandukanye bataziranye. Abavaga i Burundi bose ntabwo ariko babaga bahuje. Hari abavaga mu giturage, hari abavaga mu nkambi, hari abavaga mu mijyi. I Kongo ni nini, abavaga i Lubumbashi ntabwo babaga bahuje n'abava muri Kivu. Abavaga mu Rwanda murabyumva namwe uko hari hateye, n'abazaga niko bari bateye bamwe. So abo bose rero bagombaga gushyirwa ku murongo umwe wo kugira intego imwe y'icyo barwanira. Icyo barwaniraga ni u Rwanda, ni u Rwanda ruteye imbere, rwunze ubumwe, rudevelopinga. Bivuga ko uwabaga bagezeho yajyaga gukora ku mbunda yarabanje guhindurwa, mwavuze ngo ni uguforomata. Ni uko deforomata, byarajyaniraga byose, byagenderaga hamwe: inyigisho z'icyo umuntu arwanira, imyitwarire, uko agomba kwitwara, indangagaciro agomba kugira, noneho n'uburyo agomba kurwana, byose byagenderaga hamwe. Ni ukuvuga ko RPF RPA yabanje kwibohora ubwayo mbere y'uko ibohora u Rwanda. Ariko birumvikana ko kwibohora biba ari urugendo: discipline, imyumvire, imitekerereze, ideology, buri gihe byabaga biri center mu byo twakoraga byose kugira ngo dushobore kubohora u Rwanda uko byifuzwa. Harimo challenge nyinshi cyane, harimo ibigeragezo byinshi cyane, habagamo kurwana. Ni ukurwana. Urugero natanga ni nk'uko iyo murwana hari abafatwa ku rugamba, barafatwaga, twarafatwaga natwe, hari abo twafataga. Hari n'aho byageze mu 1993 biba ngombwa ko mu mishyikirano ya Arusha n'ibyari byemejwe ko abasirikare bari aba leta bari ku ruhande rwa FPR bari barafashwe basubizwa leta, na leta nayo igatanga aba FPR yari yarafashe. Icyo gihe imibare nibuka neza ni uko FPR yatanze abasirikare 59. Abo ni abemeye kugenda, hari abanze bagumana na FPR. Ku ruhande rwa leta baduhaye abasirikare batatu. Ni ukuvuga ko abacu bafataga bose barabicaga, bose barabicaga. Baduhaye umusaza umwe witwa Naniya, baduha undi musirikare witwa Nyirigira, baduha n'umusaza wari inyenzi kera witwaga Ngurumbi. Nibo bantu baduhaye. Abandi bose barabicaga, barabicaga ku buryo batatinyaga no kwica n'abakobwa bafatiye ku rugamba. Bitabaga no mu mateka y'u Rwanda. Ndibaza ko mu Rwanda no mu ntambara zarwanwaga na kera, nta mukobwa wicwaga ku rugamba, ariko dufite ingero nyinshi cyane. Dufite ingero z'abakobwa bafashe bakabica, bakabicana nabi. Hari umukobwa wacu wari umukaporari witwaga Rukotana, afite abavandimwe be hano, bamwe ndabazi, hariya ku Kidaho. Baramufashe, icyo bakoze, bashinze igiti, bazana amaguru ye bagicisha hagati, baramushinga, bamushyira ku muhanda aho ngaho. Tugarutse kumushaka dusanga ahagaze, twibaza ngo ni muzima, naho bamucishijemo igiti gutyo. Ibyo ni ikigaragaza abantu batari bafite ubumuntu na gato. So, rero abo basirikare 59 twahaye leta, hari abo twasigaranye. Abo twasigaranye bagumye mu ngabo kandi bagira akamaro. Ibitero bimwe bya za Ruhengeri ya kabiri, Ruhengeri ya kabiri ntabwo twari kuyishobora iyo tutagira umusirikare nka Minani twari twarafashe tukayintegratinga. Niwe watweretse n'inzira, niwe watweretse n'umwanzi aho ari, kuko yari ahavuye, yari abizi. Bishoboka neza ko kurasa uwo mujyi. Rero mu nzira yose yo kubohora igihugu cyacu, Ndi Umunyarwanda yari mu mitwe y'abantu, kuko objective ya mbere kwari igihugu cy'u Rwanda, igihugu kibereye Abanyarwanda, cyunze ubumwe, igihugu cyagombaga kubaho. Ariko birazwi ko hari n'abaje icyo gihe, muratubwira abazaga mu gisirikare. Icyo nari ngiye kukibaza ndakibaza nyuma y'ikindi ngiye guheraho. Mu gihe cyo kubohora, cyo guhagarika jenoside nyirizina, hari abaje mwamaraga kubohora bagahita bajya mu gisirikare. Kandi uyu muntu ucitse ku icumu, urokotse, winjiye mu gisirikare, mumufitiye umwanya wo kumwigisha ubwo bunyarwanda, kuko aje akomeretse. Abo bo mwagiye mubafasha mute? Ese uyu munsi bwo uje muri RDF, nubwo atari yo mushinzwe muri iki gihe, ahurira he n'ubwo bunyarwanda? Kuko umuntu ashobora kugira impamvu zinyuranye. Tuganira n'abantu benshi, afande, bakavuga ati: "Ngewe nzajyamo kuko wenda nka mukase yamuzengereje," akibwira ko ageze mu gisirikare yabona agakoresho. Abantu bashobora kuza batekereza agakoresho kuruta umwuga, bose buri gihe mwababoneraga umwanya cyangwa mubafitiye umwanya? Birumvikana, nyuma yo guhagarika jenoside, abasirikare benshi bazaga, abenshi bazaga bafite ibyo bitekerezo, bazaga By'agakoresho. bashaka kwihorera, bazaga bashaka ako gakoresho. Ariko icyo basangaga RPA ikomeye cyane, idadiye. Basangaga RPA idadiye ku buryo ntaho bashoboraga kwinyagamburira, byari bigoye. Ariko abantu ni abantu, hariho ababikoraga ku giti cyabo, uwo nguwo agahanwa by'intangarugero. Hari n'uwabikoraga akiyahura. Hari umusirikare wabikoze Gikondo hariya ariyahura, arangije kwica abantu ariyica ubwe. Hari abagiye bahanwa. Ni uguhozaho. Ariko byagiye kugera 94, ingabo za RPA zimaze kuba ubukombe, ku buryo n'uwazizagamo, uko yaba ateye uko ariko kose, yageragamo agahinduka byanze bikunze, agahinduka byanze bikunze. 94 haje abasirikare benshi, 1500 icyarimwe mu kwezi kwa karindwi, barakiriwe. Hinjiye abana benshi cyane, bavangwa n'abo ngabo. Birumvikana ntabwo byari byoroshye gukora integration nyuma ya jenoside yari ikorewe Abatutsi muri ako kanya, aho abari barokotse babonaga ko ari ugushinyagurirwa kwinjiza abasirikare bakoraga jenoside cyangwa bari ku ruhande rukora jenoside. Birumvikana, abinjizwaga nabo ntabwo bari bafite icyizere cy'uko bagiye kujya mu ngabo ngo bazikorere, bakorere igihugu. Bumvaga ko ari amayeri y'inyenzi, ko ntabwo bari bwinjizwe, nta gaciro bazahabwa. Ariko ntabwo ariko byagenze, barahari hano, bamwe baza kubyivugira. Icyiza ni uko abantu bagihari bakwiye kujya batinyuka bakavuga amateka yabo. Ni nayo yafasha aba bana bakiri batoya, kuko ni ibintu biba byarabayeho, ni amateka, twese dufite amateka twaciyemo. Abantu bajya batinyuka abivuge, kuko nta ngaruka byamugiraho, ahubwo ni isomo ryiza ry'abandi bashobora kuba bakwigiraho. Abo basirikare uvuga bahagaritse jenoside cyangwa binjiyemo igihe jenoside yakorerwaga Abatutsi yahagaritswe, bari bakiri bashya. Ntabwo hashize igihe gitoya cyane. Ni benshi muri bo bambukanye n'abandi kujya gucyura impunzi zari hakurya. Impunzi zari hakurya, muzi aho zari ziri: ni Mugunga, ni Katare, ni Gahindo, ni Gashusha, ni ku mupaka, ni Kibumba, ni hose. Ariko hari nk'ingero zimwe umuntu yibuka, ukabona ko bitanga icyizere cy'uko kuba Umunyarwanda, ndi Umunyarwanda, ari ibintu byoroshye biremerezwa n'abantu baba bafite inyungu zabo ku giti cyabo, ariko ntabwo ari ikintu kigoranye cyane. Ingabo zimaze kwambuka kujya gucyura impunzi, zaciye hagati y'inkambi nyinshi. Hari inkambi za Mugunga, hari n'inkambi zari Katare na Kahindo muri Rutshuru. Zaciye hagati, ingabo zaciye hagati. Duciye hagati, ingabo zari za ex-FAR zari zarahunze ziza kudutera mu birunga bya Nyamuragira. Zije kudutera, ikirunga kiraruka, ikirunga cya Nyamuragira kiraruka 96. Kirutse, ari twe, ari ex-FAR twarwanaga, twese turahunga, kuko ntawashoboraga kwihanganira ikirunga. Ex-FAR zihunze, ntabwo nibuka aho zahungiye, ubwo zagiye mu ahantu kureho. Noneho hari impunzi zituruka Gatare, ni muri Rutshuru, zishaka guca hagati ya Nyamuragira na Nyiragongo ngo zijye Mugunga, kandi aho zagombaga guca niho amashami y'ikirunga cyarukaga, niho yacaga. Uzi ikirunga kiruka kigaba amashami, ushobora kwibeshya ugaca ahantu amashami akaza guhura, ukagoterwa hagati, byose bigahura. Icyo gihe ingabo z'Inkotanyi icyo zakoze ni iki? Twahagaze ahantu tudeployinga abasirikare kugira ngo izo mpunzi zavaga Katare zijya Mugunga zitagwa mu kirunga, zidaca muri ayo mashami y'ikirunga. Zibacisha ku ruhande, zibacisha ku ruhande. Umudamu nibuka warimo ni umudamu witwa Marie Rose, yari atwite icyo gihe. Marie Rose ashobora kuba akora muri RGB, ashobora kuba akora muri RGB. Iyi nkuru ndayivuga, twayibwiye abantu bakoraga ubushakashatsi b'abazungu, barimo Abanyamerika n'Abongereza, ntibanyurwa, baravuga bati: "Muratubeshye." Bikoreye private research yabo, bagaruka nyuma hashize umwaka umwe, baza batubwira bati: "Ibyo mwatubwiye nibyo, ntabwo twashoboraga kubyemera ko Inkotanyi zashoboraga gukora ibyo bintu, ariko niko byagenze." Buriya iyo Inkotanyi zitahaba, impunzi zose zo muri Katare, mu nkambi ya Gatare n'Akahindu, ntabwo zari kugera Mugunga, zari kumirwa muri kiriya kirunga cyarukaga. Ni uko nguko bimeze. Rero RPA yari yariteguye. Hari imyiteguro mu myigishirize, mu miyoborere, muri ideology, nibyo byafashije kuba ipfundo rya Ndi Umunyarwanda. Hanyuma icyo navuze kindi nari bubaze mbere y'uko mbaza n'abandi turi kumwe bagiye gukomeza batuganirira, ni ikijyanye n'abandi bagiye baza cyangwa namwe mwagiye gushaka. Hari abo mwagiye gushaka ari bakuru, ndibuka Late Kanyarengwe, mufite uko mwamugezeho nawe aza muri mwe, n'abandi bantu bagiye baza ari bakuru, baza babasanga. Ibiganiro bya Ndi Umunyarwanda rimwe bitangira, hari abana batoya batubwiye bati: Batabasaza batubwiye ngo: "Yemwe ba, nimugende mwitabire, mwumve ibyo bababwira, munabigenderemo." Bati naho twebweho ngo bababwira bakoresheje umugani wa rya tungo riba mu rugo rikora akazi k'umugoroba cyane, ngo baravuga bati: "Ntawe urishaka arikuze." Ariko mu Kinyarwanda bafite uko babivuga. Bati: "Ntawe urishaka arikuze." Ariko kuko hano tudaca imigani ku manywa, ngo barababwiye ngo: "Ntawe ucirira imbwa ikuze." Nagira ngo bitumvikana ukundi kuntu, nashakaga uko twabivuga neza mu Kinyarwanda. Ahangaha tugomba kuganira neza. Uyu munsi abazaga bakuze, mutari burindisha itegeko, mwatubwiye muti: "RPA iradadiye." Ubwo ni ukuvuga ko n'uwashaka kwikorera ibyo abonye ntibikunda. Ariko noneho abo bose bagiye baza bazwiho ama déclarations wenda abantu babahimbira cyangwa bavuze ntawe ubizi, bo kubakonvenka, kubibumvisha no kuza byaraboroheraga? Ntabwo byari byoroshye. Abantu bakuze, mu by'ukuri ntabwo byari byoroshye, ariko byarageragejwe. Alex Kanyarengwe yaje avuye Tanzania, niho yari ari, niho yari yarahungiye. Yaraje we Yaraje cyangwa rimwe mwagiye kumureba? Na RPF yagiye kumureba, ni nayo yamutumije, ni nayo yamuzanye. Niyo yamuzanye araza aba vice chairman w'umuryango aho Late General Fred Rwigema apfiriye, aba chairman. So ariko murabyumva aho yari avuye, amateka yari avuyemo, n'imyumvire n'imyaka, no kugira ngo bihinduke vuba ni urugendo. Abandi navugaho ni bariya bagabo twafunguje Ruhengeri, Koroneri Rizinde Biseruka, Muvunanyambo, n'abandi bazanye n'abandi. Ariko bageze mu Birunga, ko twafunguye prison, tugeze mu Birunga, ubwo twari dufite ibyishimo by'uko tubonye abakomanda, abamajoro, abantu bakomeye bize igisirikare bateye ubwoba, bagiye kudufasha urugamba, noneho bazi n'imirwanire y'abo bari bavuyemo, noneho banabarakariye cyane kuko bari barabafunze ngira ngo burundu mu munyururu. Ariko bageze mu Birunga, icyo nibuka neza ni uko basabye imbunda, babaha imbunda, baragenda. Mu gitondo nka saa 12, saa 3 bari bamaze kugaruka, batageze no ku rugamba, bagarukira mu nzira. Bagarukira mu nzira, bigaragara ko batabishoboye. Ku bijyanye n'imitekerereze n'imyumvire byari bigoye cyane. Ni ibintu byari bigoye. Nihuse nababwira urugero rumwe rwa Rizinde. Rizinde yari i Byumba mu gihe cyo guhagarika jenoside, abona amakuru kuko yari komanda mukuru, yari afite ama escorts, yari afite radiyo, amenya amakuru ko ikigo cya Kanombe Inkotanyi zagifashe. We ubwe bimunanira kwihangana, ati: "Inyana z'imbwa ziragifashe sha." Ati: "Zifashe kiriya kigo." Ati: "Ziragifashe." Gutyo? Gutyo, ati: "Ziragifashe." Ati: "Ziragifashe." Ati: "Baragitaye." Ati: "Baragitaye." Ati: "Baragitanze." Ati: "Ariko barabeshya." Ati: "Abakomando ba Bigogwe nibahagera baragisubirana." Ubwo urumva ni umuntu twari tumaranye hafi imyaka 4 ku rugamba, ariko urumva imyumvire ye n'imyaka ye ni uko byari bimeze. Hari abo utashoboraga guhindura nubwo wagira gute. Yego, ubuze ubunyarwanda ntaraswa, ntimwamurashe. Ariko se yavuze iryo muraryumva, muramureka? Yabaye na Mwamufashije mute? Yabaye na guverineri, ngira ngo yabaye préfet, ngira ngo wa kariya karere. Nyuma yaho yabaye préfet w'ako karere. Ni ibintu abantu bari bamenyereye. Hari n'ibintu bitatangaza Rizinde kuvuga ibyo, n'ubundi yari asanzwe abivuga turi kumwe imyaka yose. Yarabivugaga bimwe tukabiseka, ariko tukibuka amateka ye, aho yari avuye, n'uko yari ameze, ibyo bamuvugagaho n'ibyo yari yarakoze. Byaje kugaragara ko. Hari icyo utamukuramo kirenze.